Reka musuhuze kandi mbifurize kugubwa neza aho muri hirya no hino mudukurikiye nkuko bisanzwe ngendero je Marc Ruti bakunze wa The Future TV rero ngira ngo uyu munsi mbazaniye inkuru nziza yuko ubu ngubu aho mvugira hangaha mu nama yateraniye mu mujyi wa Riyadh muri Arabia Saudite ni inama ya 45 y'inteko rusange ya komite ishinzwe ibijyanye n'umurage w'isi yamaze gushyira inzibutso enye za jenoside yakorewe abatutsi hano mu Rwanda mu murage w'isi. Izo nzibutso zashyizwe mu murage w'isi kuri uyu munsi n'urwibutso rwa jenoside rwa Kigali ruherereye ku Gisozi, hakabamo urwibutso rwa Nyamata, hakabamo urwibutso rwa Murambi, hakabamo n'urwibutso rwa Bisesero. Bakunze ba The Future TV rero kuba inzibutso za jenoside yakorewe abatutsi nk'izo ngizo zigera kuri enye zashyirwa mu murage w'isi bisobanuye ikintu gikomeye cyane cyane mu rugamba rwo guhangana n'ingengabitekerezo ya jenoside ndetse no mu rugamba rwo guhangana n'abapfobya bagahakana jenoside baba bagomeza nterahamwe zikiri hanze zigihakana ko nta jenoside yabaye mu Rwanda zikiyita ngo habayeho kurwana ngo hagati y'amoko ngo habayeho ukwihorera ngo nyuma yo guhanuka kw'indege ngo habayeho ngo kumena amagi kugira ngo inkotanyi zifate ubutegetsi abo bagome bose abo bahakanye ba jenoside n'abayipfobya nagira ngo mbabwire ko mwongeye gutsindwa nanone bwa kabiri kuko isi ngira ngo ni UNESCO niyo yanditse izi nzibutso enye mu murage w'isi kuba zishyizwe mu murage w'isi rero ni ikintu gikomeye kandi ni n'intsinzi ku Rwanda kuko abantu bahakana bakanapfobya jenoside isi igiye kubota igiye kubereka ko ubu ngubu ukuri kwa jenoside yakorewe abatutsi gukomeje kujya habona ukuri kwa jenoside yakorewe abatutsi gukomeje kugaragarira isi aho isi ubwayo ihitamo ko izi nzibutso uko ari enye zivuga amateka ya jenoside yakorewe abatutsi zishyirwa mu murage w'isi. Murajya he rero bantu mupfobya jenoside, murakwirwa hehe bantu mu gihakana jenoside, bandereye mu FDI inkingi z'interahamwe zisha abantu muri Izari rubona baba ba Marcel se batware mu gihakana jenoside, umujenosideri wisha abantu muri Simerwa. Izi interahamwe zose zo muri FDI zirangajwe imbere na Placide Kayumba mwene Dominico nta ukuri ryayo interahamwe yisha abatutsi basaga 30,000 muri Gisagara. Ikintu cyo gupfobya jenoside no kuyihakana cyahagurukiwe isi itangiye kubibona ko ari ikintu itangiye kwereka aba bantu ko nta mwanya bagifite bakomeje gutsindwa. Nyakubahwa rero Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu nawe yanabigarutseho muri iyi nama iri kubera muri Arabia Saudite aho yongeye gushimira ibihugu byashyigikiye ko izi nzibutso z'u Rwanda zishyirwa mu murage w'isi kandi ni n'ikintu gishimishije kuko no muri Afurika muri rusange u Rwanda ni rwo gihugu cya mbere muri Afurika rwandikishije urwibutso mu murage w'isi. Ni ibintu bikomeye cyane kuba inzibutso za jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda arizo za mbere zigiye mu murage w'isi ni ikintu gikomeye cyo kwishimira kandi kikaba koko kiri bufashe mu rugamba rwo guhangana n'abapfobya bakahakana jenoside nk'uko nyakubahwa Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu Dr. Bizimana Jean Damascene yabitangaje muri iyi nama. Dr. Bizimana nashimiye cyane abashyigikiye ko u Rwanda inzibutso z'u Rwanda zitoranywa zikandikwa muri uyu murage w'isi kandi anagaragaza ko ari urugamba UNESCO ikomeje igaragaje ko ifatanyije n'u Rwanda. Ni ibintu byo gushimira cyane UNESCO kuba gukora iki gikorwa nk'iki ngiki ni ukugaragaza ko ishyigikiye u Rwanda mu rugamba rwo guhangana n'ipfobya n'ihakana rya jenoside kandi ibyo byose bijyana no guhangana muri rusange n'ingengabitekerezo ya jenoside. Ni ikintu rero cyo kwishimira kandi nkongera kubwira za nterahamwe zihakana zikanapfobya jenoside nkongera kubwira ba bana bakomoka ku jenoside
kabiri cyane cyane aba bantu bo muri Jambo ASBL abangaba baruhumuza na ba Gustave aba ba mugabo w'indekwe ba Placide Kayumba ba Denise Zaneza ba Natasha Binyene aba bana bose bakomoka ku bajenosideri biyemeje gukomeza umujyo cyangwa se gukomeza mu murongo wananiye base ho guterekera base b'abajenosideri bashaka kubagira abere. Ibi birabereka ko ibi bintu mutazabishobora, ibi bintu mwijanditsemo bitazabahira, kuko isi ikomeje kumenya ukuri kwa jenoside yakorewe Abatutsi. Reka rero bakunzi ba The Future TV dukomeze duhangane n'aba bantu bapfobye bakanahakana jenoside. Isi nk'uko mubyumva, isi ikomeje kugaragaza ukuri kwa jenoside ku rwego rw'isi. Reka rero natwe nk'abanyarwanda dukore ibyacu byo guhangana no kwamagana aba bantu bagihembera urwango mu banyarwanda, aba bantu bakifuza ko u Rwanda rwakongera kubenekamo amaraso, aba bantu bakifuza ko u Rwanda rwakongera gucura inkumbi. Abo bantu umwanya wabo wararangiye, baratsinzwe kandi baratsinzwe iteka ryose. Dufatanye kubarwanya kandi tuzabatsinda ubu n'iteka ryose. Reka mbashimire, Ngenderoje Marc Ruti, iyi ni The Future TV, subscribe yanyu ni inkunga ikomeye.